Hari ndirimo nshaka kubaririmbira nshaka kwibatura muhagaze Kubera ubwinshi bw'imbabazi zawe weretse isi yose urukundo rutazigera rushira na rimwe Nyizimira mu mwijima ungarura mu mucyo wawe maze yesara fira kumusaraba Listen. Wakinguye ijuru ninjira ryarembo nagabanye mu rugo kwa data hari icyo wa nkoreye none ndaririmba waranyibutse zahora nshima umva amagambo akurikiraho umaze kuzuka utsinze urupfu maraso yawe yishyuye umwenda wanjye wose mu mwuzuro Listen. Umuvumo w'icyaha warandekuye kuko uwo mwana bohoye nawe ababohotse iteka wakinguye ijuru ninjira ryarembo nagabanye urugo kwa data hari icyo wa nkoreye none ndaririmba waranyibutse zahora nshima wasutseho amavuta amavuta ntazareka wampaye izina rishya duwawe wampaye agakiza ntazareka wampaye izina rishya duwawe wanyujuje umwuka nzahorana wanyujuje umwuka umwuka nzahorana Zahora shima Mushimire n'amagambo yawe
irembo ni Yesu twinjiyemo tukobona kugabana ari kimana yadukoreye niyo mpamvu turirimba amen ngo muririmbire n'amagambo yawe bwira umutima wawe uririmbe hari indirimbo irimo umutima wawe hari ikintu ushaka kumubwira kimubwire mbere ko turi mino ndirimbo ya nyuma yes mushimire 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 come on everybody raise your voice and thank him lift your hands with expectations come on come on come on shobora kumushimira mushimire mushimire atura mu mashimwe mushimire kubwa Yesu mushimire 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 uwo niwe Kristo turimo turamaze uyu mugoroba niwe byiringiro n'agakiza kacu niwe kwemerwa kwacu niwe kwezwa kwacu niwe bwenge bwacu niwe mbaraga zacu niwe gutsindishirizwa kwacu ese ni dawa mushimira icyama akagira umushimira icyama akagira umuramyaha icyama akagira umwizeraha icyama akagira umbyi Lord, we are grateful. Turagushimira. Yes. Woo! Yes. Urakoze. Thank you, Jesus.